Mbese agiye no kwemeza. Ngira ngo murabibona kuri kamera, muturebere wagwan. Ndeba. Noneho tugiye kuba uburenganzira bwo kureba, we arareba narangiza we atubwire. Noneho ibyo yavugaga nanjye ibyo mvuga, mwandike muri comment mutubwire ese uri nibura uri gusa nk'ugerekeza avugisha ukuri ni ubuhe. Aha reka tubwire ko muri lunettes turabikwemera, nawe tureba. Gute ni Elivani wanyu nk'ibisanzwe, ndabakunda cyane, nari mbakumbuye. Wowe kudakomeza. Ese ndakomeza? Komeza nyine ubabwire nabi. Nari naretse ngo ubanze ubarapire. Uyu mutipe yaje abyina, nari ntegereje nyine ngo ndebe icyo agamije. Reka nawe tumwakire abanze abibwire. Yego se. Wagwan wagwan, njye ndahari wese wese. Bwana wagwan, ndahari kabisa. Njye ndahari. Witwa guki? Yewe se. Bwana njye baranzi ko mba mbakubita ibintu. Noneho uyu munsi ndi muri game ya danger, urabona ko ndi muri game ya danger kabisa, mubibona se? Nyine jya wibwira abafana kubera ko hari igihe tuba twungutse abandi bashyashya batakuzi. Bosco ndahari wa. Yego. Ikaze rero. Twese tugire gutya. Ko nawe uri Ikaze. nawe urabakoma, urabona uturinete tukubereye kabisa. Cyane. Umunsi uri kubarebera mu mafaranga, ariko umunsi wagira ngo uri kureba mu mafaranga, wagira ngo Uyu munsi wagira ngo hari ikintu yabonetse. Wagira ngo hari ikintu ugiye kutubwira cya danger hano, umeze neza kabisa. Oya, ntabirenze, uretse ko nyine meze neza, barabibona nahinduye. Ariko nanjye uyu munsi mbafitiye game ya danger, noneho ndi kurushaho kugira gutya ngo Ntayo nzi njyewe. Ariko ndarivuga, reka nkubwire. Ndarivuga. Irihe se kandi? Yewe nzarikocore cyangwa Gusa iryo ijambo ushaka kuvuga ni nk'irihe? Yewe. Ubundi se nturi kuvuga? Amagambo aratandukanye, batubwire amagambo se atandukanye se. Ni irihe se? Amagambo aratandukanye, ndabeshya bavandi? Mwese mwandike muri comment, amagambo se atandukanye se. Mwese ubu ngewe ayo wabwira umuhungu niyo wabwira umukobwa? Kubera iki se? Yose si amagambo? Ya. Bose se si abantu? Okay, byose byitwa amagambo ariko abatandukanye. Bose se si None se ubwo abantu? amagambo wabwira umukunzi wawe niyo wabwira inshuti isanzwe? Cyane. Ya. Ntabwo ari wabwira inshuti isanzwe, ariko ndabona umeze neza kabisa. Uyu munsi ni agashya, tubafitiye ibintu byinshi byinshi byinshi. Umva, twiyemeje gukora, njyewe ndi tayari gukora, ariko kandi tunabagezaho ibintu ibintu bya danger. Abeshya se? Ndategereje. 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 Elivani, imeze bite se mwana? Bimeze neza. Fresh? Cyane. Numva se muri ino minsi ndi mfite ibintu byinshi byinshi byo kukubwira, buriya bimeze bite? Wambwiye se? Wambwiye. Kubwira gitobore se wa mugana? Njyewe ntegereje ko umbwira. Gitobore se? Mbwira. Nyine mbwira, ngenda itobore. Ibintu byinshi Nareba. ushaka kumbwira ni ibi. Ngewe mbwira nditobore, ngewe ndi tayari. Bivuge. Ndivuge cyangwa nibanyemerera muri comment bakavuga ati rivuge, ndarivuga. Babyandike muri comment, mbwira ati ndivuge, ngewe ndivuge. Iriki se? Hmm? Iriki? Ijambo. Ubundi hari amagambo hakaba n'ijambo. Gusa iryo jambo ni irihe? Oya, ni ukuvuga ngo abadukurikiye babyumve, hari ijambo hakaba n'amagambo. Si byose? Ntabwo mbizi. Ni ukuvuga ngo hari ijambo hakaba n'amagambo. Muri comment babyandike batubwire ese koko habaho amagambo cyangwa habaho ijambo. None se reka nguhe urugero. None se ubu nk'abantu bakundana, nk'abantu, ese ubundi urukundo buriya ni iki? Ni ibikorwa cyangwa ni amagambo? Urukundo se? Urukundo ni amagambo. Gute se? Ni amagambo. Urukundo ni ibikorwa? Ni amagambo da. None se ubu amagambo niyo yakwemeza ko umuntu agukunda kuruta kukwereka ibimenyetso? Ubwirwa n'iki se ko uri kukwereka ibimenyetso aba agukunze? Ariko twe ntabwo turaba mu mutima. So twe ntabwo turaba mu mutima, ariko twebwe tureba ibikorwa. Amagambo akenshi na kenshi iyo umuntu akubwiye ikintu kiba kimurimo nyine. Kuko wenda urugero, sibyo? Ngewe nimba dukundana, nkaza nkavuga ni ngewe chéri wanjye wenda mwubakiye inzu, sibyo? Yego. Undi akaza akavuga ati: "Jyewe nkuguriye imodoka," mu magambo ntayo, nta na kontaki aguhaye, atanayikwereka, cyangwa akavuga ngo nzayigura, nanjye nkavuga nti: "Dore yakira inzu ngiyi." Ubwo se Oya. nibura uwo wagerageza kureba mu Ahantu rukundo. ahantu nkubwiye ko ari amagambo, ntabwo ari aho ngaho. Okay, Umuntu ngaho ashobora dusobanure. kuza akambwira ngo arankunda, akambwira utuntu twiza nyine, nanjye nkumva ndamukunze. Atandukanye n'uwaza angurira iyo nzu. Ariko nyine Ntabwo twebwe naba mbizi oya, ko ari mu rukundo. Tuze kubihuza nabo badufasha. Urabona twe ntabwo turaba umutima w'umuntu. Ariko se ni gute tutareba ibikorwa? Nimba umuntu agukunda akagenda akagushopingira imyenda, akayibona ati tugiye gushopinga imyenda, mukayishopinga, cyangwa se nkubakira inzu akayikubakira, cyangwa se nkugurira imodoka akayikugurira, cyangwa se nkugurira agasaha akaguhereza, please, ntibitandukanye n'umuntu ubivuga mu magambo gusa. Hari ubikora nta rukundo rurimo. Hari Ariko ubikora nta nibura rukundo rurimo. Nyine njye icyo ndi kuvuga, ntabwo turi mu mutima, twe tugendera ku byo twarebye. Wenda nimba yabigukora atagukunda, it's okay, bibaho. Ariko se turebe koko uwaza akubwira amagambo n'uwaza azanye ibikorwa, ese koko uwo wabona ugukunda ni? Ni uwumbwira amagambo meza. Ni uwumbwira amagambo meza. Ntubwire amagambo meza. Eriva nawe aragira ati ngo amagambo ngo yemeza ko umuntu amukunda, ariko njye ndabihakanye. Please, igikorwa, nimba chéri wawe umusohokanye ukamugurira akantu runaka cyangwa se ukamugurira ikintu runaka, nibura icyo gihe bishobora kumwereka ko adashidikanya ko agukunda cyangwa umukunda. Ariko sinumva ukuntu umuntu yajya akubwira ibintu mu magambo ngo icyo kintu uzumve ko umuntu agukunda. Oya, ntago. None se hari n'uza akabikubwira ariko wowe mudakundana, akakubwira ati: "Nzakugurira iki n'iki," ariko nta rukundo rurimo? Oya, noneho mubaye Rero ikintu ndi kuvuga, umuntu uza ambwira utugambo twiza: "Yego chéri, umeze Utugambo ute?" Oya, utwo ni Yego. Aha Eriva Amagambo meza y'urukundo. Eriva nabivuze neza ngo ni utugambo, si byo nababwiraga ubwo se Bosco. Urumva atangarukiye. Bosco, Nyine ngo ni wintesha utugambo, ariko njye navuze ijambo. Bosco, wintesha umutwe. Yewe, noneho njye reka mbabwire ko ibyo ngiye ndi kuvuga ngomba no kubishyira mu bikorwa. Reka da. Yewe, ibyo ngiye ndi kuvuga ngiye kubishyira no mu bikorwa, mubibone ko ngewe ibyo mba mvuga atari None amagambo. barabwirwa n'iki se ko dukundana, cyangwa ngenda abwirwa n'iki ko nkunda? Oya, twe twavuze, menya utabisobanukiwe None neza. se niba Twe urukundo ari twavuze ngo ibikorwa? Twe twavuze ngo ibikorwa. Njye navuze ngo ibikorwa nibyo byerekana ko ukunda umuntu, wowe uravuga ngo amagambo. Noneho njyewe ibyo ndi kuvuga njyewe ngiye kubikora, sibyo? Mbese mbaho urugero cyangwa se mbe intangarugero. Urabikorera umuntu utarabyemera se ko ari ibikorwa? Yewe, wagwana, ariko uyu munsi turabaha game show, uyu munsi turabaha show kabisa. Ebana, iyi show, ebana, uzayisharinga buri muntu wese. Yewe, ibyo mvuga yewe, noneho kugira ngo umuntu abyemere, noneho uriteguye? Yemwe, nabyemera ko yiteguye, njye ndabikora. Nditeguye. Mwabyumvishije ko ibikorwa bimuzanye. Nditeguye. Se ibikorwa murumva ko bimuzanye kandi yari yabihakanye? So rero please, kuki udakora subscribe cyangwa ngo ukore share kandi warangiza ukavuga ngo uradukunda? Reka rero tujye mu gakino. Twatangiye. Ngewe ibintu mvuga mba mbihagazeho. Twatangiye. Oya, ntabwo nshaka kureba, urasa nk'uhumirizaho gake. Oh, n'ubundi ntabwo ndi kureba. Oya, urasa nk'uhumirizaho gakeya. Ubu se uri kubibona ko ndeba? Ubu nibwo nkurebye, ariko ubu ntabwo ndi kureba. Usa nk'uhumirizaho gake. Oya, usa nk'uhumirizaho gake wese. Kandi ntari kureba. Uhumirizaho gake kandi ntundebe. Ntabwo ndi kureba. Reka ngire gutya kugira ngo namwe mubanze murebe wagwanye. Ntabwo ari kundeba, banze murebe. Bosco, wagiye ureka kuntesha Ubu tugiye mu gakino. Yewe, ibyo mvuga, yewe mba ngiye mu gakino. Nuko. Murabibona, kamanze mbibereke neza. Noneho ndagowe. Murabibona? Yewe, navuze ko ibikorwa biba byerekana ko Bosco. umuntu mwabibonye aha. Noneho murebe uyu mubare, mubanze muwurebe neza, uyu mubare muri kureba, 18. Bisobanuye ngo njye nabenze abahungu 18, ndangije ahita akuraho umunani, hasigara rimwe. Ubwo ni ukuvuga ngo ni umuntu umwe, nicyo bisobanuye. Aha. Ako mana Bosco, Nicyo bisobanuye. wagira amahoro. Aha, ngira ngo ubwo twagiye rero. Mukomeze mukurikire. Ntabwo ngo usinzire, ntundebe. Ntabwo ndi kureba, si ubu biragaragara ko ndeba, wowe uri kubona ndeba. Ntabwo ari kundeba. Ntabwo ndi Aha, kukureba, icyo ni ntabwo icya mbere nk'uko muri kubibona. Ntabwo ngo usinzirize, ushyire Kandi intoki zawe nsinziriye. hejuru, urazana intoki Ndasinziriye. zawe. Ndasinziriye. Urazana intoki zawe. Intoki zanjye urazishakira iki? Ntabwo ngo ntundebe, wezana Ntabwo intoki, ndi zereka abantu bari kukureba. kuri kamera. Yewe, zereka abantu bari kuri kamera nyine. Intoki sakira. Mwese Sakira. Ibi bintu ari gukora ntabwo ari byo, ntabwo Akira. Wowe twabwiye ngo ntuturebe. Ntabwo ndi kukureba. Twebwe twabwiye ngo ntuturebe, ereka bari abantu bari kuri kamera hariya. Oya. Iki? Nyine banza umbwire. Wowe bereka intoki hariya. Inzara zose ziracyarimo. Ase ko ndebe? Mbese si umbwira Njye nabwiye ngo ngo ntundebe, reba hano. Inzara zose ndacyazifite. Nyine njye ndashaka kubabwira ko urugero nabahaye baze gushyira muri comment batubwire, sibyo? Ariko urwo rugero ndagowe. Noneho njye ni kubereka ko ibikorwa aribyo byerekana ko ukunda umuntu. Ubwo rero nawe nimba umuntu ukunda utaramwereka ibikorwa, ntabwo umukunda mu by'ukuri. Niyo mpamvu turi muri iyi game, niyo mpamvu turi muri iyi game. Tugira gute? Turi kubereka ino game. Wenda ariko please, harimo inyigisho. Wenda turi kubikora gutya, ariko harimo inyigisho. Twe turashaka kwigisha abantu, sibyo? Ariko ibintu ushaka kubigisha ntabwo mbizi. Niyo mpamvu iyi video ugomba kuyikurikira ndetse ukanayisharinga. Twe Ntabwo turi ibintu twebwe ndetse iyi ushaka game turi kubigisha kwigisha abantu. Mbese game muri gukina ngenda yizi. Nyine turi kwigisha abantu, iyi game turi kwigisha abantu, Naziberetse. sibyo? Ngo umuntu ukunda rero, please, nimba umugurira akantu, gafate, nurangiza ugire gutya ukamuhereze. Ndagowe. Ugire gutya ukamuhereze, noneho ugire gutya, yes, kuko nimba umubwira amagambo gusa, ibyo ntabwo tubishaka. Noneho ugire gutya. Bosco Nibura yarasaze. Noneho numara kugira gutya, ibyo ngibyo tumenye ngo nibura uwo muntu it's okay, avuga ati ibintu ni sawa. Aha, icyo ni kimwe. Ndagowe. Ngira ngo mwabibonye. Ndagowe. Noneho wongere, twe twavuze ibikorwa, nyine navuze ibikorwa baranseka. Araza kudusobanurira nyuma nimba ibikorwa n'amagambo ahantu bitandukanye. Abantu bari mu rukundo baragowe. Twagiye. Ko ntarimo? Twagiye. Oya, baratubwira muri comment. Aha. Ariko Twagiye. sindi kurebara. Oya, natwabwiye ngo ntuturebe. Ntabwo ndi kureba n'ubusaza. Twabwiye ngo game twabahazaniye uyu munsi ni danger. Ariko ngiye ndi kukureba wowe. Game twabazaniye uyu munsi ni danger, ni danger. Nk'uko mubona kuri kamera, murabibona kuri kamera, mubanze murebe, muturebe. Aha, jyewe nababwiye ko ibikorwa nibyo byerekana Noneho umuntu reka uwo ari nanjye we. ndebe. Aha, ntabwo turamuha umwanya wo kureba, turaza kumubwira akuyemo rinete. Murabibona? Noneho ubwo turagira gutya, turagira gutya, turagira gutya. Aha, Bosco we. ngira ngo muri kubibona. Noneho twebwe njyewe nababwiye ko ibikorwa, ubwo araza kudusobanurira noneho amagambo n'ibikorwa hano bitandukanira. Nk'uko mubibona kuri kamera. Araza kutubwira, tumuha uburenganzira bwo kureba, araza kutubwira. Aha. Bosco hagiye no kuniga. Ngira ngo murabibona kuri kamera, muturebere. Wagwana. Noneho ndebe. Noneho tugiye kumuha uburenganzira bwo kureba. We arareba, narangiza we atubwire noneho ibyo yavugaga nanjye ibyo mvuga. Mwandike muri comment mutubwire, ese uri nibura uri gusa nk'ugerekeza avugisha ukuri ni uwuhe? Aha, reka tumubwire akuremo rinete, turabikwemera. Noneho tureba. Yes, turabakunda ariko. Bigiye gutuma ngira isoni Ariko zo kureba. Oya, nta soni, twe turi nta soni. Noneho tuguha uburenganzira bwo kureba. Ngaho noneho bitewe n'ibyo wabonye, ngaho noneho babisobanurire, utubwire ukuntu amagambo Kamanze n'ibikorwa hano nirebe. bitandukanira. Utubwire, uyabereke. Ese waretse nkirebera? Waberetse. Utubwire, Njye nahumishije amaso, reka nirebere. Araje rwose atubwire. Nk'uko mubibona, wagwane, wagwane, araje atubwire kabisa. Sha, nisubiyeho pe. Araza atubwire noneho. Bosco. Aha. Noneho tubwire rero. Nisubiyeho. Bitewe n'ibyo ubonye, agiye kutubwira. Nisubiyeho. Aha. Uzi ikintu None gitumye nisubiraho? Ibikorwa biruta amagambo. Aha, yes. Ubwo mbyemera. Ubwo bakunzi banjye rero, murumva ko N'abantu mwakoreshaga amagambo pe. Ubwo Ni njye muntu yagize utajya gutya. wemera, ariko ndemera. Ubwo yagize gutya rero, agize gutya ibigezemo, ariko ndavuga ekuvurori. Aha ntago rero yigeze agenda mu nzira nyabagendwa, ahubwo yarabereretse abandi baratambuka, ariko bigeze iyi saha aravuga ati nta kibazo none ndabyemeye, reka None ijyemo. se bivugire kuri kamera. Reka ijyemo. Utu tuntu ni utwanjye. Aha. Noneho rero Bivugire njye nababwiye kuri ko kamera. Njye nababwiye ko Wipasa muremure. njye nababwiye ko ibikorwa biruta amagambo. Elivana aragira ati amagambo niyo ya mbere. Ese koko ngiye kubaza abakobwa, ese koko wa mukobwa we, umusore urimo gutereta akwemerera ibyo adafite, Yego. akaguha Kigali nta atariye, akakwemerera inzu, yaca ku inzu nziza akavuga ati ndayiguhaye, Nuko undi yagenda akamugurira rena, niyo yamugurira iryo rindazi cyangwa se nubwo yamugurira ku gakanzu cyangwa nubwo yamusohokana nyine ako ariko kose yamugurira ariko kakaba gafite. Turagira ngo mutubwire, ese koko nibura uwo wavuga ko agukunda ni uwuhe? Tubwire nawe, uratubwira. Ndavuga Nawe uratubwira. Ko ikibazo nakubajije utarakinsubiza. Ndagusubiza nyine ntahari. Banza umbwire niba utu tuntu ari utwanjye. Ni utwanjye. Ntacyo ndatumuhaye. Ni utwanjye. Rwose natuguhaye. Rwose muri comment mubyandike, ese murabona bimeze bite? Reka muri comment babyandike batubwire, urabona bimeze bite wowe? Mutubwire pe. Murabona ntaberewe? Urabona bimeze bite? Noneho. Nababwiye ko iriya 18 isobanura gutya. Sezeranye iki? Ibintu ibintu nababwiye ko 18 nababwiye icyo isobanura. Isobanuye ngo naretse abantu 18 ahita Hasigara rimwe. ahita nkuraho umunani, hasigara rimwe. Ubwo hahita Hasigara hasigara rimwe. umuntu umwe. Ya rero turi gusoza. Bosco. Turi gusoza, twari twabageneye iyi game kugira ngo N'abantu bayishimiye kandi mutubwire. Twari twabakiriyatingiye iyi game kugira ngo turebe ese koko, nawe wandike muri comment utubwire, ese koko ibikorwa n'amagambo ni iki wagenderaho nibura ukavuga uti uyu muntu arankunda? Wow. Yes. Muri comment ubyandike utubwire. Mujye mukunda abantu ariko babibone ko mubakunda. Yes. Urumva ko rwose ni sawa, niyo mpamvu iyi game twari twayibageneye rero kugira ngo, ariko please sharing, uradukunda nibyo, ariko ntabwo sharing washarinze, hanyuma na mugenzi wawe akagira inama akuramo. So turi gusoza rero. Turi Wababwira. gusoza. Bosco aranshimishije, ndishimye, mbabwije ukuri pe, ukuri kwanjye mu myaka 20 n'ingahe mfite ni ubwa mbere aka kantu nkambaye. Muri comment mubyandike, ese murabona bimeze bite? Muri comment Ni mubyandike. ubwa mbere nkambaye. Murabona bimeze bite muri comment? Urumva? Nyine muri comment, twebwe turashaka comment. Nizo ziri bwemeze Muri comment nibatubwire. ibyo avuga ko ari byo cyangwa ibyo mvuga ko ari byo. Abantu banzi nabo babivuga, ni ubwa mbere aka kantu nkambaye. Wow. Reka tugushimire rero. Gusa nyine nanjye ndamushimiye. Bosco, urakoze cyane. Wow. Murakoze cyane, comment zanyu nizo dukeneye ubu ngubu. Ngewe nta kintu narenzaho, comment zanyu nizo zitubwira ngo bimeze gute. Cyane pe. Babitubwiye muri comment. Ciao ciao. Mudukunde ariko namwe mubitwereke, murabona Si Bosco ibyo se. atabinyeretse. Yes. Turabakunda, ariko reka nsuhuze abakobwa, nsuhuze n'abadamu. Ndabakunda cyane. Mvuga Ntabwo nakurebye ariko buriya ntabwo ntabwo nyikureba cyane. Ndisubiza abakobwa n'abadamu nkabona bari kundeba nabi, ariko ubwo simbizi, ariko njye ndabashuhuje kuko abadamu n'abakobwa ndabakunda, ariko najya asuhuza abasore, icyo kibazo, n'abagabo. Njyewe bose mbasuhuza muri rusange. Okay, mwese muri rusange turabashuhuje. Abana, Abadukunda. abakobwa, abasore, abagabo, abagore, abasaza n'abakecuru. So abari mu Rwanda, abari hanze Ndabasuhuza y'igihugu, bose. abari mu Rwanda, abari hanze y'igihugu, mwese ni ukuri turabakunda, turabakunda byimazeyo. Njye ndabashimiye ndi hano kuri kamera. Please, dukenera ibintu byinshi, dukenera amafaranga, dukenera ibintu byinshi, dukenera amamashini ari hejuru, dukeneye amakamera n'andi, dukeneye gushinga amasitidiyo akomeye cyane. Abari hanze rero n'abari mu Rwanda mutwumva, rwose inkunga zanyu zirakenewe. Uri hanze ukatwemerera kamera igezweho, turabyemera. Utwemerera amafaranga nabwo turabyemera, kuko dushaka kuzakora ibintu biremereye, so kugira ngo abantu wese cyangwa buri muntu wese tujye tumutumira tubashe kuganira, hanyuma. Abashe kugira igitekerezo dukuramo. Hari n'abana benshi cyangwa se n'urubyiruko rwinshi twakura mu biyobyabwenge bahari hirya no hino mu bidafite umumaro, ariko tukaba tubazana mu iyi game. Murabona ko ibintu ari sawa sawa kandi ari byiza cyane. Rero nimero ibiri kuri video hasi, ibipininzemo. Rero waduhamagara, watwandikira kuri WhatsApp, byose byose turabyemerewe. Kandi murakoze cyane, turabashimiye. Hanyuma Eliva nawe sinzi nimba hari ikindi yabagezaho, hanyuma Nta dusoza. kindi. Eliva nawe aragira ati nta kindi. Nari nibagiwe, nta kindi. Eliva nawe aragira ati nta kindi, ati kuko iyo nashakaga igezemo, ati kuko iyo igezemo uraryama ukumva ubushyuhe. Ariko buriya niyo mpamvu haje ama couvre-lit agezweho, ntabwo ari nk'ayandi ya kera, uraryama ugashyuha. Nuko aravuga ati ahwi igihe mbonye ngezemo. Ama couvre-lit, ariko yari ibiringiti. Nuko murakoze cyane, ciao ciao.